Mvumvura, nduzi ko wavuze kera. Nyine ari wowe, mbabarira umwe uyu munsi, uyu umwe gusa. Ibi bintu bimaze igihe kingana iki? Bimaze igihe kingana iki? Oya, ari mubabarire. Reka Nyine tubiganireho. uyu yari agiye kugira ngo Oya, ahatwereke. oya, jewe. Hahandi kugira ngo hatwereke. Ahabereka uyu nguyu duhuriye hehe? Ntabwo twe tuza. Nyine yaracitse. Wabona Oya, ntabwo wacitse. ntabwo ari Ariko wowe urahaza ahantu. Oya. Ahantu Emile, wowe ahantu. Wowe kwa Emili. Kwa Emili nzakujyana. Maze kuba twabamba amafaranga. Kwa Emili ndahari. Turi kuba umugore wanjye uri n'undi yanjye, byibura narihanganye bihagije kubera iri cyano ry'umukobwa. Ale. Wowe noneho ndi kugutekereza, wumva niwe nahera. Ale. Ari mubabarire, ari. Ale, basi mubabarire bwa nyuma. Niwambaye inshinzi yanyu ubundi wari ahantu ngejeje. Wari ugiye, wari ugiye. Ale, mubabarire. Hanyuma mbabarira na Tuvuge ko ari uko nsaba imbabazi ariko ku mutima, uzi ukuntu ucira mu maso bikambabaza. Iyo wasama ubu nari mu kanwa njye nkahita nguturitse ubwo bwonko n'ikindi gihe. Ntabwo azongera. Nyizera bwa rimwe, sibyo? Urabizi ko ari nyizera. Ale. Ari. Basi babarira umuryango, basi bwa rimwe, nyumva nkusabye Ubundi imbabazi. yari agiye hehe? Garuka mu rugo, garuka mu rugo. Wari ugiye? Ale, ariko ibyo Fabiola Rwose akubwiye ni byo. Gushyigikira Ari. Nabatwaye gakeya kugira ngo nambara. Kwa Emili ndahazi. Izitari izi mwebwe n'urusasu narwo. Ari, ndeba. Uru rugo. Ari, ndeba, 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 turisha umushinya, sibyo? Kandi unyizere, buri kimwe cyose kiragenda neza. Ngaho yibike, yibike. Nk'uyu munsi umwe wonyine, ejo nzahita nguha igisubizo, ariko tuzi tuzita. Ari nibyo akubwira ni byinshi, ejo, ejo, ejo. Ejo, ejo, sibyo? Ejo. Ejo ikibazo. Ejo. Ale, ibyo akubwira nibyo Fabiola. Ejo yabikoraho. Ejo njye mbahaye nimugoroba. Oya, oya, are ni ukuri kw'Imana, nimugoroba ntabwo byakunda. Basi ejo, ejo, nyizera. Nta ejo, nta nimugoroba, reka byubahe bwa rimwe, ariko kuri iyi nshuro Nibyo. uragotwa gatoya. Simpfe no kubabona mu maso yanjye. N'iyi nzu nzayirimbura. Oya. Ahangaha umuryango wawe uhite wibagirana Oya. kubera iyo mbwakazi y'umukobwa. Ale, ibyo akubwira nibyo. Ndagiye. Ndagiye. Yego. Yego, urugiye. Urugiye wa gicu. Urugiye. Urandebe, urugiye, fata cya gikapu. Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati: "Nabonye icyo ndya, ariko ntabwo ndamenya aho ndara." Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga, wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati: "Uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba." Gusa Isimbi, nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi. Kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati: "Mwihorere." Mukanambara akomeza amubwira ati: "Ibuka yuko uriya ni umwana wanjye, uriya mwana wanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi." Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi, asa nkaho amubwira ati: "Simbi, hinduka basi, ibi bintu bikorere njyewe." Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma y'uko Mukanambara amubwiye ati: "Dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana." Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati: "Njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose." Ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane. Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we, ariko Cyusa yafashe moto yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati Cyusa ese kubera iki adashaka kujyana nyina, njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana azatajya, uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kukubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati nabonye icyo ndya ariko ntabwo ndamenya aho ndara. Ese Isimbi ko akomeje kuhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga, wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba. Gusa Isimbi nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi. Kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati mwihorere. Mukanambara akomeza amubwira ati ibuka yuko uriya ni umwana wanjye, uriya mwana wanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi. Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi asa nkaho amubwira ati Simbi hinduka basi, ibi bintu bikorere njyewe. Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma y'uko Mukanambara amubwiye ati dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana. Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose, ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane. Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we, ariko Cyusa yafashe moto yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati Cyusa ese kubera iki adashaka kujyana nyina, njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana azatajya, uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kukubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kukubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati: "Nabonye icyo ndya, ariko ntabwo ndamenya aho ndara." Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga, wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati: "Uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba." Gusa Isimbi, nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi. Kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati: "Mwihorere." Mukanambara akomeza amubwira ati: "Ibuka yuko uriya ni umwana wanjye, uriya mwana wanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi." Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi, asa nkaho amubwira ati: "Simbi, hinduka basi, ibi bintu bikorere njyewe." Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma y'uko Mukanambara amubwiye ati: "Dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana." Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati: "Njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose, ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane." Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we. Ariko Cyusa yafashe moto, yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero, usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati: "Cyusa ese kubera icyo adashaka kujyana nyina?" Njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana, azatajya uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we, nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kukubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati: "Nabonye icyo ndya, ariko ntabwo ndamenya aho ndara." Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga, wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati: "Uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba." Gusa Isimbi, nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi. Kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati: "Mwihorere." Mukanambara akomeza amubwira ati: "Ibuka yuko uriya ni umwana wanjye, uriya mwana wanjye. Nanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi. Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi asa nkaho amubwira ati: "Simbi, hinduka basi, ibi bintu bikorere njyewe." Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma y'uko Mukanambara amubwiye ati: "Dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana." Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati: "Njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose, ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane." Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we. Ariko Cyusa yafashe moto, yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero, usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati: "Cyusa ese kubera icyo adashaka kujyana nyina?" Njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana, azatajya uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we, nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati: "Nabonye icyo ndya, ariko ntabwo ndamenya aho ndara." Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga, wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati: "Uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba." Gusa Isimbi, nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo we yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi. Kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati: "Mwihorere." Mukanambara akomeza amubwira ati: "Ibuka yuko uriya ni umwana wanjye, uriya mwana wanjye. Rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi." Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi asa nkaho amubwira ati: "Simbi, hinduka basi, ibi bintu bikorere njyewe." Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma y'uko Mukanambara amubwiye ati: "Dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana." Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati: "Njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose, ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane." Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we. Ariko Cyusa yafashe moto, yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati Cyusa se kubera icyo adashaka kujyana nyina, njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana azatajya uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati nabonye icyo ndya ariko ntabwo ndamenya aho ndara. Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba. Gusa Isimbi nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye ubuzima yari arimo bwari bubi. Kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola, Fabiola amubwira ati mwihorere. Mukanambara akomeza amubwira ati ibuka yuko uriya ni umwana wanjye, uriya mwana wanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi. Kandi ikindi bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana. Ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi asa nkaho amubwira ati Isimbi hinduka, basi ibi bintu bikorere njyewe. Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma yuko Mukanambara amubwiye ati dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana. Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose, ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera, rero rwose njyewe ndababaye cyane. Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we. Ariko Cyusa afashe moto yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we Isimbi abe yamumwima, namumwima rero usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati Cyusa se kubera icyo adashaka kujyana nyina, njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana azatajya uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati nabonye icyo ndya ariko ntabwo ndamenya aho ndara. Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba. Gusa Isimbi nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko Na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi, kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati: "Mwihorere." Mukanambara akomeza amubwira ati: "Ibuka yuko uriya ni umwana wanjye. Uriya mwana wanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi." Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi, asa nkaho amubwira ati: "Simbi, hinduka basi, ibi bintu bikorere njyewe." Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma y'uko Mukanambara amubwiye ati: "Dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana." Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati: "Njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose, ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane." Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we. Ariko Cyusa yafashe moto, yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero, usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati: "Cyusa ese kubera icyo adashaka kujyana nyina?" Njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana, azatajya uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we, nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati: "Nabonye icyo ndya, ariko ntabwo ndamenya aho ndara." Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga, wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati: "Uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba." Gusa Isimbi, nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo we yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi, kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati: "Mwihorere." Mukanambara akomeza amubwira ati: "Ibuka yuko uriya ni umwana wanjye. Uriya mwana wanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi." Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi, asa nkaho amubwira ati: "Simbi, hinduka basi, ibi bintu bikorere njyewe." Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma y'uko Mukanambara amubwiye ati: "Dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana." Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati: "Njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose." Ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane. Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we. Ariko Cyusa yafashe moto yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati Cyusa ese kubera iki adashaka kujyana nyina, njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana azatajya, uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe? Isimbi mu gahinda kenshi avuga ati nabonye icyo ndya ariko ntabwo ndamenya aho ndara. Ese Isimbi ko akomeje guhangayika cyane nyuma y'aho afashe umwanzuro wo kwanga, wo kwimana umwana we, yarangiza akavuga ati uyu mwana nzemera mu ruhane mujyana ahantu hose, wenda nzabona aho naba. Gusa Isimbi nubwo wenda yavuze ibingibi cyangwa se atabivuze, ahubwo yabikoze mu bikorwa, ubuzima bwo hanze bwatangiye kumusharirira. Gusa ibingibi byatangiye kutwereka yuko na cya gihe yari yaragiye, ubuzima yari arimo bwari bubi. Kandi murabyibuka yuko aho kuza yarabaye umuntu mwiza, yaje ari mubi. Mama we yamubona akamutangarira, akagira ubwoba, bakamwondora. Ibyo byose ni ibintu bagiye bamufasha. Gusa Mukanambara we impungenge ni nyinshi, akomeza abwira Fabiola. Fabiola amubwira ati mwihorere. Mukanambara akomeza amubwira ati ibuka yuko uriya ni umwana wanjye, uriya mwana wanjye rero mfite impungenge, ndi kumva yuko ashobora kuba ari mu buzima bubi. Kandi ikindi, bajya no kumwirukana ntabwo Mukanambara yari ahari, kuko bishobora kuba byari kugorana kugira ngo Mukanambara yemere ko bamwirukana, ko Mukanambara yajyaga abaza Isimbi asa nkaho amubwira ati Isimbi hinduka, basi ibi bintu bikorere njyewe. Gusa Isimbi we ukabona yuko ari afite imbaraga zo kurwanirira umwana we. Cyusa rero yaje gufata moto nyuma yuko Mukanambara amubwiye ati dufashe nawe gushaka uyu nguyu Isimbi, nitumubona tuzavugana. Gusa Cyusa we abashyiraho amakosa, abwira kwa Mukanambara, ababwira ati njyewe ikintu mbona ni mwebwe mwateye ibi bintu byose, ni mwebwe mwabiteye, ni mwebwe gitera. Rero rwose njyewe ndababaye cyane. Rero yabibwiraga Mukanambara ndetse na Rugema. Uyu nguyu ni Cyusa yabibibwiriraga, ababwira yuko rwose ibi ngibi ari bo babiteye, kuba barabiteye rero batagomba kumubaza ibintu byinshi cyane. Gusa Cyusa arababaye. Nubwo Cyusa ababaye, ubona yuko ababajwe n'umwana we, cyane cyane umwana we. Ariko Cyusa yafashe moto yamubuze Isimbi. Ese Cyusa ahari yaza gukubitana na Isimbi, bakaba baganira, cyangwa Cyusa azahita mwaka umwana we? Namwaka umwana we, Isimbi abe yamumwima. Namumwima rero usange aho ngaho naho haje ibintu by'amakimbirane cyangwa se ibintu bitumvikana. Rero uyu nguyu Cyusa, nubwo wenda mwavuga gutyo ati Cyusa ese kubera iki adashaka kujyana nyina, njyewe mbona yuko Cyusa nahitamo kujyana nyina n'umwana azatajya, uriya Iribagiza yamwihorera, kuko n'ubundi bisasa nkaho ajyanye undi mugore. Gusa bizeza uyu mwana w'umukobwa Isimbi yuko nibajyana umwana we nawe bazamuhamagara nyuma akajya aza kumusura. Gusa ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wakizera ku bantu bagiye kwigendera, kuko Kuko bagiye kugenda ahantu hasa nk'aho harimo urugendo runini cyane, kwambuka umugabane. Rero kubwira ngo bazagaruka cyangwa bazaguhamagara ni ibintu biba bigoye. Ese Isimbi yaza basi kubona umugiraneza, basi yaza guhindura ibitekerezo? Muri kubona ubuzima bwa Isimbi buri kugana hehe?